Minisitiri w'intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente yavuze ko nta gushidikanya ko hazaza ha muntu hazashingira ku ikoranabuhanga no guhanga udushya kandi ku Rwanda rwatangiye kubishyira mu ngiro mu rugendo rw'iterambere ry'ubukungu bwarwo. Ni ijambo yavugiye mu nama ya guverinoma zo ku isi i Dubai muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ku nsanganyamatsiko igaruka ku kunoza imiterere ya za guverinoma z'ahazaza. Ni nsanganyamatsiko Minisitiri w'intebe Dr. Ngirente avuga ko igaragaza uruhare rw'imiyoborere myiza mu kubaka ubuyobozi butanga ibisubizo ku bibazo bihari ubu n'ibizaza. Yahise asangiza abitabiriye iyi nama urugendo rw'u Rwanda mu kwihutisha guhanga ibishya n'ikoranabuhanga. Yavuze ko mu by'icumi hafi bitatu bishize ikoranabuhanga no guhanga ibishya byakomeje kuba izingiro ry'urugendo rw'iterambere ryacu, ndetse byarenze amahitamo biba ikintu cya ngombwa urebye uko mu Rwanda bimeze. Yagaragaje ko hashyizwe imbaraga mu guteza imbere ikoranabuhanga nk'uburyo butanga amahirwe y'iterambere ry'ubukungu. Icya kabiri cyakozwe ni uguteza imbere ibikorwa remezo hagamijwe koroshya gukora ubucuruzi, ndetse bikongera ishoramari rishya ryaba iryo mu gihugu cyangwa hanze yaryo. Yatanze urugero rw'uburyo u Rwanda rwakomeje kwagura imihanda iruhuza n'abaturanyi n'ingendo zo mu kirere binyuze muri RWANDA, ku buryo raporo ya World Economic Forum mu mihanda myiza yashyize u Rwanda ku mwanya wa 39 n'uwa gatatu muri Afurika. Yavuze ko mu gushyigikira ubukerarugendo n'ibikorwa byo kwakira abantu, uru Rwanda rwashoye imari mu kubaka ibikorwa remezo byakira inama n'imikino mu bihe byose by'umwaka. Ingingo ya gatatu ni uko bijyanye n'icyerekezo 2050, u Rwanda rwakomeje gukora ishoramari mu guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo rubashe kwihaza mu biribwa no kongera ibyoherezwa mu mahanga. Hashyizwe kandi imbaraga mu kongera amahirwe mu buhinzi, harimo no gushyiraho ubwishingizi. Kuri uyu wa kabiri, ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC cyatangije gahunda yiswe Intwari Club 2025, ubukangurambaga bwo gushishikariza urubyiruko gutanga amaraso ahabwa abarwayi, aho bamwe bazayatanga inshuro 25 mu myaka 7, abandi bakayatanga izo nshuro mu myaka 2. Bamwe mu rubyiruko rwatanze amaraso ndetse rwahise runinjira muri iyi club rwavuze ko rwigishijwe neza ibyo gutanga amaraso, ndetse baragira inama abanga gutanga amaraso. Bwa mbere njya kugira iki gitekerezo, barabitwigishije kandi numva ko ntacyo bintwaye kuba naya uyakeneye mu gihe najye ntacyo byaba bintwaye. Inama nabagira ni uko kuba ariho ari gahunda y'Imana, kandi no kuba yagira uwafasha nawe Imana ya icyo ni ikintu Imana izamwibukiraho. Nabagira inama rwose yo kwishishikarira kuko no gutabara ubuzima, nabo bagatanga uruhare rwabo mu busore bwabo kuko baracyafite amaraso menshi, nabo bagafasha abandi kuko ushobora gusanga yandi gutanga ejo ari njye azafasha, ushobora gusanga ari umuvandimwe wanjye uturanye ntawamenya. Ubwo rero ndabashishikariza ko nabo bagira uwo mutima wo gutanga. Dr. Isabel Mukagatare, umuyobozi wa serivisi z'ubuvuzi muri RBC, aravuga ko iyi gahunda izafasha urubyiruko rutinya gutanga amaraso gutinyuka, ndetse anabashishikariza kubikora kuko bituma bamenya uko ubuzima bwabo buhagaze. Icyo bisobanuye ni uko tugiye gukangurira urubyiruko gutangira gutanga amaraso bakiri bato. Murabizi ko umuntu atangira afite imyaka 18 kugeza kuri 60, ariko ashobora kugeza 35 bitewe n'ukuntu imbaraga afite. Murumva rero ko ari gahunda nziza, bituma tugira abantu twizeye bahora batanga inshuro nyinshi, kuko iyo umuntu aje gutanga nka rimwe nk'uko twabivuze ntagaruke, kenshi tuba tumutakaje. Kandi iyo ahoraho hari n'icyo bimara, kuko nawe aguma yizeye yuko akwiye gukomeza yirinda indwara zitandukanye, akamenya uko ahagaze, bigatuma naho yumva ko ari ishema agahora yiteze ko ahora atanga amaraso afite ubuziranenge. Dr. Muyumbo Thomas, umuyobozi w'ishami rishinzwe gutanga amaraso, yavuze ko kugeza ubu mu Rwanda hari abakigorwa no gutanga amaraso ahabwa abarwayi, ndetse avuga ko hari uburyo bwatekerejweho bwo korohereza abayatanga batavunitse. Rimwe na rimwe hari abagira inzitizi zo kubona uburyo bwo kuva aho bari bajyaho ibikorwa byo gutanga amaraso bibarizwa, cyane cyane buriya abajene usanga ari abantu rimwe na rimwe badafite n'ubushobozi bakirimo kwiyubaka. Ingamba zigamije gutuma ikibazo nk'icyo ngicyo cyo kwegereza serivisi zo gutanga amaraso abakeneye kuyatanga nazo zararebwe, ndetse mu minsi ya vuba
muzabona uburyo bwashyizweho bwa bisi ari uburyo bwo kuzazimurika ku mugaragaro ariko ni uburyo bwo kwegereza abantu serivisi zo gutanga amaraso bakayatangiraho baherereye bameze nk'abari kuri rimwe mu mashami yo gutanga amaraso y'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima yo gutanga amaraso kugeza kuri ubu u Rwanda rushobora guhaza ibitaro amaraso ku rugero rwa 99% atangwa n'abasaga 85,000 ku mwaka ahakenerwa n'abarwayi akiboneka kuri ubu ari nayo mpamvu RBC ishishikariza abantu gukomeza kwitabira gutanga amaraso kugira ngo hatazaba ikibazo cyo kuyabura mu minsi izaza Umugore w'imyaka 36 wo mu karere ka Kayonza bikekwa ko yakoraga umwuga w'uburaya yasanzwe mu nzu yabagamo yapfuye inzego z'umutekano zita zitangira iperereza kugira ngo amenyekane icyo yazize umurambo wa nyakwigendera wagaragaye kuri uyu wa mbere tariki ya 16 Gashyantare mu mudugudu wa Gasogororo mu kagari ka Kayonza mu murenge wa Mukarange amakuru avuga ko uyu mugore bikekwa ko yari asanzwe akora umwuga w'uburaya Mwijoro ryo ku cyumweru yari yiriwe mu kabara sangira n'abarimo bakarani abukeye abo babanaga mu gipangu basanga yapfuye umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Mukarange kabanda na Patrick yabwiye igihe ko uyu mugore koko yasanzwe mu nzu yapfuye ariko ko atari hamenyekana icyo yazize kabanda na yavuze ko nta gikomere uwo muntu yasanganywe ku buryo ngo baheraho bavuga ngo nibura yishwe n'iki avuga ko mu minsi mike hazagaragara icyo yazize kuko inzego z'umutekano zatangiye iperereza kandi ko n'umurambo wa nyakwigendera wajyanwe gupimwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi umunyamabanga nshingwabikorwa wo mu murenge wa Jali bucyana Alex n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gateko ndagije Imana Ephrem mu murenge wa Jali akarere ka Gasabo aba bombi bafashwe kwa 11 Gashyantare bakaba bakurikiranywe icyaha cyo gusaba no kwakira ruswa kugira ngo batange ibyangombwa byo kubaka mu buryo bunyuranije n'amategeko abafashwe bafungiye kuri RIB station ya Kimironko n'iya Gisozi mu gihe iperereza rikomeje kugira ngo hakorwe dossier ishyikirizwe ubushinjacyaha ingabo ziri mu mutwe w'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba ziritegura kugabana ibirindiro bitandukanye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Hashingiwe ku cyemezo cyafashwe n'abagabo bakuru b'ingabo zo muri Kongo cyo kuwa 9 Gashyantare byateganijwe ko izo Burundi zizagenzura teritwari ya Masisi za Sudani y'Epfo n'iza Kenya zigenzura ibice biri hagati ya Goma na Rutshuru mu gihe za Uganda zizagenzura uburasirazuba bwa Rutshuru burimo bunagana n'ibindi bice ni icyemezo kizubahirizwa mu gihe umutwe witwaje intwaro wa M23 wazaba wararekuye ibice byose wafashe muri izi teritwari ebyiri waramaze gusubira mu byo wahozemo ahagana ku kirunga cya Sabyinyo Abakuru b'ibihugu byo mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba mu nama yabahurije Bujumbura mu Burundi tariki ya 4 Gashyantare basabye ingabo za Uganda n'iza Sudani y'Epfo gusanga iza Kenya muri Kivu y'Amajyaruguru mu gihe ababitegura kugabana ibi bice ariko umutwe M23 wongeye guhabwa igihe ntarengwa wo kuba bamaze kuva mu bice byose wigaruriye muri iyi ntara ya Kivu y'Amajyaruguru mu Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Iki nacyo ni icyemezo cyafatiwe mu nama iheruka guhuriza abagaba bakuru b'ingabo z'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba i Nairobi mu cyumweru gishize mu myanzuro aba bagaba bakuru b'ingabo bafashe harimo ko M23 yamaze kuva mu bice by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru yigaruriye bitarenze tariki ya 30 Werurwe itangazo ry'imyanzuro y'iriya nama y'i Nairobi rivuga ko bitarenze tariki ya 10 Werurwe M23 igomba kuba yamaze kuva mu duce twa Karenga kirorirwe Kicanga kibumba na Rumangabo igenzura Abantu nibura batatu bishwe naho batanu barakomereka barashwe n'umuntu witwaje imbunda muri Michigan State University mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere Amakuru make niyo yabashije guhita amenyekana nyuma y'ubwo bwicanyi ariko umuyobozi wungirije wa polisi kuri iyo kaminuza yavuze ko amasasu yumvikanye ahantu habiri ubwo polisi yatabaraga yasanze ari abantu bapfuye aho hantu hombi Uyu muyobozi wa polisi yavuze ko abantu batanu bajyanywe kwa muganga bamwe afite ibikomere bikabije ku buryo ubuzima bwabo bwari mu kaga polisi iza gutangaza ko abandi batatu bapfuye ubwo byabaga abanyeshuri n'abakozi muri iyi kaminuza iherereye mu gace ka East Lansing basabwe kuguma ahantu hamwe bihishe umuntu ukekwa ubu bwicanyi yagaragaye ku mashusho arimo guhunga arimo umugabo wambaye mask Iyi kaminuza ifite abanyeshuri basaga 50,000 yahise isubika amasomo kugeza mu masaha 48 ari imbere umutekano umaze kwizerwa neza ubu bwicanyi bubaye nyuma y'amezi 18 habaye ubundi muri Oxford High School muri Auckland ubwo kwa 30 gushyingwa mu 2021
umunyeshuri w'imyaka 15 yarashe bagenzi be bane bahasiga ubuzima, abandi batandatu n'umwarimu barakomereka.